Mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavu TV online, nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane kuri mwe mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye bitubagezaho umunsi ku wundi, masaha ku masaha tugerageza gukora uko dushoboye kugira ngo tubashe kubaha ibibafasha kuruhuka, ibibungura ubwenge, ibibungura inama ndetse n'ubuhamya bwafashije benshi n'ubuhamya bwagoye benshi, kugira ngo nuhura n'ibikomeye ntuzigire wiheba, ahubwo uzamenye yuko Imana ihari kandi ishoboye byose. Tugiye kuganira rero n'umukobwa aratubwira, n'umwe mu batsinze ikizamini cya leta uyu mwaka. Tugiye kuganira abanza duha ubuhamya, afite ubuhamya. Watangira wibwira abakurikira mu Mavu TV online. Banyita Nishimwe Emeline, navukiye i Cyangugu mu Bushenge, navutse mfite ibitsina bibiri, undi bamwe baravuga ati ngo ntabwo nzabaho nzapfa, ariko umubyeyi wanjye yaramfashije ndakura, ubu ngubu narakize, mfite imyaka 13. Umuntu akibyumva cyumva ngo wavukanye ibitsina bibiri, sa nk'utubwira hari abantu batizera ko bibaho, hari abantu batajya babyumva ko bishoboka. Hari abantu bumva ko bitabaho ariko bibaho, ariko n'ubundi birakira. Duha ubuhamya bw'ukuntu byakize n'ukuntu wumvaga umeze igihe wari ubifite. Numvaga mfite agahinda kenshi, ariko umubyeyi wanjye yankundaga, yagurishije ibyo afite byose, yagurishije nk'intebe zo muri saro, amamatora n'ibibanza n'amahene twari dufite byose aragurisha, kugira ngo amvuze twajya mu Kigali kwa muganga, agatege akantegera n'akitegera, ndi twagera bakatubwira ati nidusubire i Butare, tukagaruka n'ubundi nabwo akantegera nawe akitegera, singira inzara. Ariko abantu benshi bakavuga ko bakamubwira ati ngo nandeke n'ubundi byararangiye. Yego. Hanyuma noneho icyo gihe wumvaga umeze ute wowe? Numvaga mfite agahinda kenshi, n'umubyeyi wanjye nyine uko nguko yavuga ngo agiye kugurisha nk'intebe bikambabaza cyane, kuko nizo twari dufite zonyine. Nk'ubungubu numvise arimo yaterefona mushiki wiwe Cyangugu, kuko hari isambu afite ntoya ashaka kuyigurisha, ngo ashaka kuyigurisha kugira ngo tujye ku ishuri. Yego. None ubu ngubu waratsinze se? Naratsinze. Watsinze ku manota angahe mu cyiciro cy'iki? Natsinze mu cyiciro cya kabiri. Hari n'ibyo bambwiye ngo ukora, uzi gukora uduki, mbwire n'ibintu ninde wabikwigishije? Nta muntu wigeze ubinyigisha. Nyine tubwire uzi gukora iki? Uzi gukora telefone na radiyo na keto na ampuru n'amatara, no kwesitara nko mu nzu nk'amapuru. Ninde wabikwigishije se? Ntawe. Byaje gute? None naciye ku mukanishi arimo arakanisha, ndi mwaka agapuru kamwe arabanza arakanyima, nenda kamwe arakanda mbwira ati mbabarure kantize nanjye ndebe niba nabishobora, arantiza ndamubwira ati ndaza kukubabarurira. Nkageje hano mu rugo mpita ntira batiri musaza wanjye, ndi nshyizeho mbona biratse, niyo nafashe umwanzuro wo kwesitara muri hariya, ndi nesitara mpuru kuko ariho twatekeraga, nta puru zirimo, bamurikishaga itoroshi ugasanga riguye nko mu mazi gapfa, ariko ubwo ngubwo twabaga tumuritse. Hari abandi bantu se cyane cyane nk'abana bigeze bamenya ko wavukanye ibitsina bibiri? Barahari. Babyakiraga bate? Bakufataga bate? Barankubitaga bamwe na bamwe bakabivuga bikantera agahinda. Nk'ibintu bakundaga gukoresha, imvugo bakundaga gukoresha ni izihe? Ndi igicegaho. Niko bakundaga kuvuga. Nonese ubusanzwe wowe ukimara gukira wabyakiriye? Narishimye cyane, nshimira n'umubyeyi wanjye kubera ko yabishyizemo imbaraga cyane, na leta nayo narayishimiye kuko twagiye muri RSSB, nibo banadufashije, twagiye kwakaho ibyangombwa nk'inshuro eshanu babyanga, rimwe tugendayo ubundi meya niyo baba bategetse kutwakira kudufasha. Baragufasha bajya bakujyana kwa muganga? Twivuje kuri Mwami Faisal, batwakaga amafaranga menshi ariko umubyeyi wanjye atabasha kuyabona, ariko yabashije kugurisha nk'ibishyimbo yari afite,
ihene nazo yarazigurishije n'ibitanda twaryamagaho na televiziyo yarayigurishije yanatekereje kugurisha n'inzu turambwira ati have have mu mubiri wawe wumvaga umeze ute wone numvaga mfite agahinda kenshi kubera ko natekerezaga ko ndimo ndahombya abavandimwe banjye n'umubyeyi wanjye kuko umubyeyi wanjye ari n'umwe nyine ntabwo ari kubishobora natekerezaga ko ndimo ndamuhombya kubera ko bariga nk'ayo mafaranga yose bari kuyamubarihirira ubu ngubu ariko Imana yaramufashije ukimara kubona ko ufite ibitsina bibiri ni izihe mbogamizi wahuriraga nazo nagiraga agahinda kenshi ko kujya mu bandi bana bakina ngewe ntabwo nakinaga n'abandi bana njye nawe nkicarira hano twaba turi nko ku ishuri nkafata ikayi nkiga ndi kubera ko abantu bakoraga baza kumbwira ayo magambo nyine nkagira agahinda kenshi wagiraga agahinda kenshi mu buryo bwo tubwire wenda nk'ukuntu byagendaga ugiye nko kwihagarika nta kibazo byagendaga gute nanyaraga nk'abandi ariko ubwo mu buhe buryo mbere ntabwo byazaga ariko abakobwa bo harakoraga ubu ngubu ni ikihe gitsina wasigaranye cy'abakobwa uri umukobwa uba wumva amabere yatangiye gupfundura umuntu ashobora kwibaza akavuga se birashoboka bibaho biranashoboka cyane ahubwo hari nk'abana babivukana nk'uko nguko bo ababyeyi babo bakabata uti ntabwo babishobora bakabihorera bagakurana uko nguko nyine n'ibyo pfumwe babatewe n'ababyeyi barya bavuga ngo ni ibinyabibiri burya biba ari byo ubu ngubu se nta pfumwe uba wumva ufite byararangiye ariko baratubwiye ngo ningira imyaka 18 tuzasubireyo nugira imyaka 18 nzasubirayo hanyuma wiyumva nk'umukobwa n'ubusanzwe na mbere niko wari umeze noneho ndagira ngo ukoresheje tuno tuntu nabonye hano ufite twereke uburyo ukora keto ikaba yakunda yapfuye ugize ikibazo keto cya keto cyangwa se ni hari ibindi nari nasize mu nzu nikaba bikuzaniye ni nk'ibihe nka telefone ku musego wanjye nk'iyi keto yari iya papa ariko aragenda arayibika irapfa ndi igihe kimwe yagiye kurangura mu mujyi ndayifata ndayipfundura asanga nayipfunduye ambwira nabi ariko ndamwihorera ibintu byose ndabyirengagiza ndi urabona ko nari ndimo ndayikora ubungubu nuko aribwo nkibyuka nari nangiye gufungura buro zimwe na zimwe uyikoreho iki rero iyi keto ndayikora yongera ibe nzima gute irimo aho ngaho dore nk'iyi telefone nijye wayikoreye nk'iyi ngiyi iyi ngiyi nijye wayikora ntuze ntibona se nijye wayikoreye ubu ngubu irakora ntakumva radiyo agahamagara anahamagara dore n'isaha na ziriya zose ni izo nkora zikangirira akamaro ujya ukora neza abaturanyi se nk'uturanya telefone y'ubwo nko mu mazi nkamugira inama yo kuyishyira mu muceri cyangwa yaba yapfuye nkafungura buro nkareba ikibazo nabona ntabishobora nkamubwira ati genda kwa tekinisiye hari umuntu wari wakoresha telefone akaguha amafaranga yarayampaye amaye magana abiri kuko nigeze mugura nyine nambwe tuzana umukorere ndarambwira ati ngo reka nkihera no magana abiri nawe wijyanire atanyihera magana abiri
inzozi zawe wumva ari nk'izihe? Ni ukwiga mbonye papa abonye amafaranga na kwiga ngatsinda nkanazagirira akamaro leta. Buriya papa afite perime, ariko perime yayifashe muri 2013 ariko nta kinyabiziga atwara ntaki, ubwo nirangiza intuze bizarangira nyine garanti yayo nirangira, kandi nta kintu yigeze ayikoresha. Nka moto yiwe nyine imbere yari yaraguze moto ndi ahita yihereza umumotari, umumotari arayijya ntiyayishyura imisoro, none barayifunze baramwaka 100,000 kugira ngo bayifungure imisoro yose ayishyure. Ariko umumotari niwe wari warakoresheje amakosa iyo moto, nk'ubungubu igize nk'umuntu igonga cyangwa bayimuhaye ikagera nk'umuntu igonga, papa niwe babibaza. Kanya n'amafaranga dufite nta kibazo. Ntabwo wambwiye icyo uzaba njyewe? Uzaba wumva ari nk'icyo wumva wumva ushaka kuzaba? Njye nzaba mekanike. Ni nabyo uziga mu ishuri ubundi watangiye? Ni nabyo nziga. Gukora utuntu tw'abantu nk'uko watangiye kujya ubikora? Yego. Ni icyo wabwira abandi bana muri mu rungano rumwe banarangije primeri? Nababwira ati ntibazarangare aho bagiye hose, baba bari muri boarding cyangwa bariga bataha, bazige bashyizeho umwete ko bo babonye ubushobozi bwo kwiga. Wose warangije kubona ikigo? Ikigo narakibonye. Uziga? Nziga Imutunda. Imutunda nahagana aho? Ni Mbazi ara hirya Mbazi. Ni muri Huye? Ni muri Huye. Hanyuma nugera mu wa kane ufate section y'ubukane? Niyo section nziga. Mutundi turi mutundi si dukora niho tuje dusanzwe. Yewe. Ikinira umupira gusa. Ikina umupira? Urabizi se? Nari na kapiteni w'ikigo cyacu abakobwa. Umupira urawukina cyane? Yewe. Mbese ntabwo wumva ari impano? Nayo ni impano. Ariko ibyo nakunze cyane ni ibi ngibi, kandi ibyo bingirira akamaro. Hari igihe tujya nko gukina muri sitade, muri twajya gukina bakaduhemba, abarimu bacu bakabitwara. Bakabitwara? Bikababaza papa cyane, rero batubwira ngo tuze kujya gukina akabyanga. Nawe uriya abamasera bakinnye nyine mu kagoro bakabana, abamasera barakinnye baza kunyakira papa arabyanga. Arabyanga pe. Kwa nzana navunitse nta n'ikintu baduhembye bikamababaza, rero imwe na rimwe kanankubita. Kubita kubera ko wakinnye? Kubera ko nta kintu bimarira, cyangwa yanagiye mu mujyi ugasanga turimo turakina akaba ati muvunitse nabakubita. Ariko ubu ubona gukina ubizi? Ndabizi pe. Ku buryo se bibaye impano igize wabibyaza umusaruro? Nabyo nabibyaza umusaruro. Ikibazo ni uko ari papa wajyanze, ariko ubundi nari nateye imbere kuko no mu kademi hari haruguru ka kabiri ka Mukura bari k'abakobwa baratubwiye ati ngo tuzagende gukina n'umutoza wayo aza kubyisabira papa arabyanga. Ntabwo se yabyanze wumva bikubabaje? Numva bimbabaje kuko sinamurenganya. Hano nyine tuba twasigaye dufata umufasha, namusaba nk'agahushya ngo ngiye gukina akanyemerera nkagenda nta n'ikintu nzana, nkaza navunitse gusa. Bikakugora? Ntabwo wumva se bikubangamiye iyo abyanze? Bumva bimbangamiye kuko nabyo ndabikunda gukina umupira. Hari igihe twagiye gukinira muri sitade nyine, wa mugore wari ushinzwe imikino, wari ushinzwe FIFA, anyambika umudari nyine aranshimira n'umupira arawoma, anampereza amafaranga, tugeze ku kigo barayanyaka. Yari yaguhaye angahe? Yari yampaye 300,000. Ugeze ku kigo yaya amafaranga barakora? N'igikombe baduhaye nyine ndye bagiye kucyakira kubera ko nari kapiteni y'ikigo, ngiye kucyakira nyine barakitwaka nacyo. Byarakubabaje kandi? Byarambabaje, n'abakinnyi banjye bababaza, bamwe na bamwe bahagarika gukina nyine. Ikigo cyanyu se cyitwa gutya? Cyitwa Epi Ngoma Katolike. Ni cy'abagatolika? Ni cy'abagatolika.
Ubu nse urasenga? Ngenda senga. Sengera he? Ngenda sengera mu ba-DPR. Kuko ariho ababyeyi banjye nyine basengera nanjye niho nsengera. Hanyuma ni icyo wabwira abana badasenga? Nabwira ati Imana niyo ikora byose. Ati wa hatari Imana nanjye mba narapfuye nyine. Ndi bazaye bajya gusenga ibibazo bafite byose bakabitura Imana. Imana yazabafasha. Hanyuma noneho tureka tukomeze tuganire utubwire nk'impamvu wumva wakunda umupira. Umupira ndawukunda, numva gukina umupira binduhura mu mutwe. Ikintu bakora kugira ngo mbashe gukina umupira ni ukumagabushya nkazanjya gukina umupira. Mba numva nagera kure, kuko hari n'abandi bana twakinanye ku kigo cyacu nk'uwitwa Hajati arakina kandi twarakinanye. Akina hehe? Muri akademi nyine kwa Juma. Bari ikintu se bamuhemba? Barabahemba. Bahari n'ikirori cyabaye ari kwa padiri nyine. Biba ngombwa ko bakina barakina, ndi baratsinda barabahemba, bagenda babahereza amaduzeni y'amakayi n'amakaramu, bakabahereza n'ipaki ya biswi n'amafaranga. Kandi iyo babyakira gutyo mwarakinanye bumva ubabaye? Banumva mbabaye, kandi nari na kapiteni wabo nyine. Bamwe bakambwira ati nzahe njye gukina nkabyanga, ati papa ntabwo yabyemera, n'ubundi ni ukubaruhiriza ubusa kubemerera, ni ukujya gupanga ikipe ituze bajya gukina sinze ndi byabagura. Noneho gira ubutumwa ugenera abana muri mu rungano rumwe. Abana turi mu rungano rumwe ntibaziyandarike, baze bigira icyizere, nibajya ku ishuri ntibakajye mu bintu by'ibiyobyabwenge, bazaye biga bashyizeho umwete. Murakoze cyane. Murakoze nawe. Ikoye takano gato.